Ifi irisha ifi. Subiramo. Ifi irisha ishu. Ngo Kalisa arusha se ijwi. Bivuge wihuta. Kalisa arusha ise ijwi. Kalisa arusha se ijwi. Subiramo. Hari uwabivuga? Njye nabivuga. Kalisa arusha se ijwi. Abasa. Kiri guteza. Ni sawa, ni sawa. Ni sawa ntari. Ni fresh. Mani mufite n'amafaranga. Mani, mwantayemo akantu se. Bajama nyumvira uyu mugabo. Wigeze wumva aho u Rwanda rwafashije Amerika? Bishatse kuvuga iki? Wowe uri umukire n'ubundi, ahubwo niwe wakadutayemo akantu. Bajama banjye bimeze biteze? Fresh. Ntabwo twari duheruka kwicarana. Ahantu musigaye mwarahibagiwe ariko. Akareka ntabwo twahibagiwe. Wa mukire wacu nagiye kumureba. Yayagwaye se? Yamaye makeya. Kita yagwaye yose? Reka reka. Yavuze ngo tuzagarukane, urumva ni menshi. Yamaye makeya ubundi muri make. Yazane rero ayo makeya. Ntacyo reka tuyabare. Nubwo nari nayabaze kanongere. Mpere ku manini. 5. Abasa. Kiri guteza. Ni sawa, ni sawa. Ni sawa ntari. Ni fresh. Mani mufite n'amafaranga. Mani, mwantayemo akantu se. Bajama nyumvira uyu mugabo. Wigeze wumva aho u Rwanda rwafashije Amerika? Bishatse kuvuga iki? Wowe uri umukire n'ubundi, ahubwo niwe wakadutayemo akantu. Ese namwe nuko mumfata. Dore njya ngira ikibazo. Abantu bambona uko nsa, bakajya uko ngana niko n'amafaranga angana. Ariko siko biri. Njyewe ndacyarega, njyewe buriya rero ndacyari muto mu myaka. So nyangwa imyaka myinshi mbarusha. Nayo ndacyashakisha bwa bukashi bw'inagwira, urumva? Nayo ndacyashakisha nta mafaranga ndagira mani. Ntabwo mushatse akantu. Iyo mwankagamo akabyeri kamwe kaba gahagije. Ni kuri mani ni mu ntema akantu mani. Amafaranga ni menshi. Natwe yatubanye make. Murabyumva gute? Mwihorere amafaranga se ubwo yigira vuba. Duhereza yacu ahubwo vuba. Ibyo ni ubona sha. Oh no! Oya wihangane. None se ubu nta kundi byagenda. Muhigi muhigi muhigi. Komera cyane. Uracyari mu rungano nk'uru nguru rutari urungano rwawe muvuga imvugo z'imihanda. Kuki utibuka ko aba bantu bakuriye? Ubwo inama uri kubagira ni iyihe ngo bareke aya magambo yica umuco? Njyewe buriya rero njyewe meze nk'uruvu ndihinduranya, vuga ngo aho ngeze hose, iyo ngeze mu bana mba umwana, najya mu basaza nkaba umusaza, najya mu rubyiruko nkaba urubyiruko. Gusa ndi kubabwira ngo banteme akantu ndi gukungurira agacupa kuko bafite amafaranga. Ariko n'umuco ndawuzi. Ni ukuvuga ngo rero iby'umuco wa kera dushatse nk'ubu twajya hari icyo bita amagorane. Murayazi badi? Muracyari bato wasanga utayazi. Mu rugero rw'amagorane ntabwo muzi. Urugero baravuga ngo ifi irishwa ishu, ishu irishwa ifi. Reka mbivuge neza. Ifi irishwa ishu, ishu irishwa ifi. Ngo bivuge wihuta. Ifi irishishwa. Hari uwamurusha se? Ifi irisha ifu. Ifi irisha ishu irisha ifi. Subiramo. Ifi irisha ishu, ifi irisha ishu. Ibyo nicyo twita amagorane. Ibyo birabananiye. Ariko muzanshake dufite umwanya mbibigishe neza. Ariko nakubwira nk'akanya. Ngo Kalisa arusha se ijwi. Bivuge wihuta. Kalisa arusha ise ijwi. Kalisa arusha se ijwi. Subiramo. Hari uwabivuga? Njye nabivuga. Kalisa arusha se ijwi. Subiramo nkababwira ikindi. Ikibiribiri murakizi? Noneho ibibiribiri bibiri biri mu murima wa Mubirigi. Ibibiri bibiri biri mu murima wa Mubirigi. Ngo usubiramo. Ibibiri bibiri. Ibibiri bibiri bibiri. Biri mu murima wa Mubirigi. Ibibiri bibiri biri mu mubiri mubiri. Ntibibacanze se? Nababwira n'akandi. Bababwiye jijisha izo njiji. Jijisha izo njiji. Jijisha izo njiji. Subiramo. Jijisha izo njiji. Byabacanze. Nibyo nakubwiraga. Njyewe iyo ndi kumwe n'urubyiruko, ubu twari twivugira za mvo zo ku mihanda za Kirigute, urabona ko twajya no hehe mu magorane nkajyamo. Ubu twajya no na hehe mu bisakuzo cyangwa se mu mvugo mpishamutima, naho twajyayo. Uwo ni wo muco ukwiye kubaha kuko ubaruta. Noneho reka tugende, reka niba mbahereze no kuvuga rero icyo bita imvugo ariko ihishe umutego, sibyo? Noneho reka mpere kuri wowe. Ngiye washobora kubara uhereye kuri 1 ukagera ku 10, ariko wongeraho ukabara 1 tamamu, 2 tamamu, 3 tamamu, ukageza ku 10. Ntabishobora, ni uwa mbere, si byo Ikinyarwanda, nta Cyongereza. Ibyo ntabishobora. 1 tamamu, 2 tamamu, 3 tamamu, 4 tamamu, 5 tamamu, 6 tamamu, 7 tamamu, 8 tamamu, 9 tamamu, 10 tamamu. None byananiye. 10 urakumvisha. Nugasesengura neza urumva ku 10 hari akantu karimo. 10 wongeyeho tamamu. Oh no! Twagiye. Oh no! Ushobora kuvuza se? Reka mbabwire n'akandi. Urumva ngiye kujya ko ngiye mba nzi ibintu byinshi. Mbabwire n'akandi. Awaguha inagura. Sibyo? Akaguha n'inanga. Watiki. Nati nanga. Watiki uvuga uti nati nanga cyangwa uti natura inanga nkatinagura. Nati nanga nkatura inagura. Ngo nibyo twemye aho twirukanka nibyo ndi kuba. Waguha isaro ry'Imana n'urubuye rwa Satani watiki. Isaro ry'Imana n'urubuye rwa Satani watiki. Nati isaro ry'Imana. Nawe wati ikintu kivuye ku mazi bari cyiza none wagita we wati cyari nkawe. Ati buye. Oya. Urubuye twaze urubuye. Urubuye. Ni isaro ry'Imana wati. Naturubuye. Niho bagora ati waturubuye. Ese ushobora nko gukandagira nk'urunyanya rugaturuka n'ibicyo bati baturubuye. Ni imvugo nyine urumva ziba zifite utuntu nk'utwo ngutwo. Noneho hari n'ikindi mushobora kubaza nkavuga nti wumva ikigori ni mwese ni mukizi se? Ikigori ni ikima, sibyo? Noneho hari ikigori hari n'ikima watiki. Nkawe wakoze ati ari ikigori n'ikima watiki. Atikima. Gutikima. Uvuga gutikima bisobanura iki? Noneho nkongera nkakubaza nti wenda mwese ntawe ufite umugore muracyari batoya. Ubaye ufite umugore urumva noneho imyenda ikabasaziraho. Noneho ukagenda ukagura nk'ingutiya. Ingutiya se ntimuyizi? Cyangwa z'abagore nyine ndazizi. Noneho ninde wabanza kwiha muri abo ngabo? Waguze ingutiya mama wawe n'umugore wawe imyenda yabasaziyeho wayibanza. Reka nayiha mama. Nayiha umugore wanjye. Reka wayiha nyoko. Gusa umugore wenda wamutuze. Abandi wayibanza nde? Ubwo ariko mwabyumva bati nayibanza mama cyangwa nayibanza umugore wawe. Ubwo ni kubyumva nyine. Noneho rero dushobora no kujya ku bisakuzo, sakwe sakwe. Soma. Karakuriza karakurutaga waduriwe. Akanyarira jisho. Urumva ubizi. Sakwe sakwe. Twagiye kuri wowe. Naguteye icyo utazi utabonye. Cyo ndikumva atsinzwe. Wamuteye icyo. Naye nkahita mubwira nti ubuto bwa so na nyoko. Ndatsinzwe. Ngicyo. Bara kubicanga. Noneho hari akantu noneho umugani. Hari icyo bita rero insigamigani. Ya migani migufiya. Urumva ngiye kubabwira umugani w'insigamigani ndumva igice kimwe cyawo noneho mwebwe mwuzuze. Sibyo? Umusore umuhana uvayo, umusore umuhana avayo ntumuhana ajyayo. Akora akazi sha. Abakora gakuye he? Ajya so n'umusaza. Ni umusaza papa nawe. Ariko muhige ndumva urubyiruko rwawe. Nibyo nakubwira rwa urumva numva ko nanjye ibintu by'umuco by'amateka nanjye mba mbizi. Nawe ni kwa kungewe ndiyadabuta aho ngeze hose. Ni ukuzajya ukomeza ukababwira icyo nari nje kukubwira, ntabwo ari ngombwa ko bacyumva. Nzo mbwire. Mugabo uzagaruke tukumbure ngukeneye. Agacupa.